Umunyamakuru Scovia uzwi nk'umunyamakuru wa politike cyangwa se ushinzwe itangazamakuru rya politike. Scovia mu magambo ye nawe yashimangiye ko uyu mwanzuro rwose politike yafashe cyangwa se uyu mwanzuro wo guca inzoga burundu mu Rwanda, cyane cyane izo bita ibyuma nizo twiyengera muri rusange nk'abanyarwanda, uyu mwanzuro ntago ari kuwumva neza, niyo mpamvu yatunze agatoki cyane abantu bose batanze ubu burenganzira bwo gufata inzoga bakazimena. Umva uburyo yabivuze mu magambo ye. N'umusemburo leta n'umusemburo nyine itari muri ibi ntabwo yaba ari inzoga guhagarika ibi. Mu by'ukuri uwari watanze uru ruhushya yarabiwe ko etanoro ifite ikibazo, yabonaga ntacyo bitwaye. ibiki abakoze pirate bo babafunze, uwari wabahaye uburenganzira yabubatse kandi ntacyo yabazwa. byagenze bite se kuri iyi nshuro ngo n'umurwayi wo mu mutwe uri ku muhanda nujya kumukubita wibuka ko bari bugufungutiye? Nta muturage mu bubaho. Nk'uko umaze kubyiyumvira, yakomeje kuvuga ati nta muturage mu bubaho, ari kuvuga ati ese izi nzoga bahaye lisanse cyangwa se bahaye ubushobozi bwo kugira zijye ku isoko, izo bari guca nyine, uwo muntu wabitanze urwo ruhushya we byagenze gute? Kubera iki nta kintu bari kumubaza kandi abacuruzi bo bari kuhahombera? Akomeza bivuga cyane n'umujinya mwinshi avuga ati ibi bintu rwose ntago ari byo, kubera ko ntago byumvikana ukuntu umuntu yatanze uruhushya azi ko etanolo atari nziza, ndetse we nta kintu bari kumubaza, gusa abacuruzi bo bahombye, inganda bazifunze. Ese we kuki nta kintu bamubaza? Cyangwa se nawe inganda zose yatanze cyangwa se impushya yamaze gutanga muzihagarike zose, kuko izo mpushya buriya ntabwo zujuje ubuziranenge. Bivuge ko ari gushinja iki kigo cyatanze buno buziranenge ko iki kigo rwose ntabwo cyaba kigikwiriye mu Rwanda. Iki kigo ntabwo ari kwemera ko gikwiriye mu Rwanda, kubera ko uburenganzira bwose batanze ntabwo buri kwemerwa. Rero ni ukubera iki abaturage bari kuhahombera, ariko kino kigo cyo ntikibibazwe. Njye nitwa Sharif, reka tubijyemo mu buryo burambuye. ngo umuntu utigeze afata umwanya wo kwita ku byo ashinzwe kuyobora no muzana itangazo. Impushya zose zatanzwe na Rwanda FDA zirahagaritswe kandi zivanyweho guhera ubu. Tukiri kuri iki gika, mitsingi ifite gatanu, iriya gatanu ikomoka ku cyo? N'umusemburo leta n'umusemburo nyine itari muri ibi ntabwo yaba ari inzoga guhagarika. Nk'uko mumaze kubyiyumvira, rwose yavugaga ko na mitsingi ubwayo ifite iyo etanolo bari guca muri ibyo binyobwa. Ese koko yo kukiri ku mugabane cyangwa se ikabiri ku isoko, kandi twumva ko nayo ifite ikibazo cya 5% kuri etanolo. Akomeza avuga ati ibi bintu rwose ntago ari byo. Akongera akavuga ati ku bacuruzi, abanyarwanda bo muri kubahombya cyane, kubera ko muri bose mumaze kuzimena, cyangwa se abacuruzi bari benga byino bya kinyarwanda, ibyo bita urwarwa rwa bitoki, imisururu, bo rwose mwazimenye induba. Ariko yavuze ko rwose mu magambo ye n'umujinya mwinshi avuga ati ibi ntago bikwiriye. Yego koko mwafunze inganda, mwafunze n'abantu, ariko se abanywi twebwe mugiye kudufunga kubera ko ibi bintu bigiye guteza ikibazo? Urugero yavuze ati ese nkatwe zakoronije, nkatwe inzoga dusanzwe tuzinywa kandi ari namwe mwazituzaniye, ese twe turafata uwuhe mwanzuro? Tugiye gukora gute? Arongera agaruka ku nganda aravuga ati niba hari ahantu hari isoko, reka abantu bazisohore hanze. Yakomeje kuvuga ati niba hari ahandi hari isoko ry'izi nzoga etanol, reka bazisohore hanze, cyangwa se bazipakire bazivane mu Rwanda bajye kuzigurisha ahandi hari isoko mu bindi bihugu. Ariko uyu yabisabiraga abacuruzi avuga ati rwose mureke kuduhombya natwe. Nk'uko yakomeje kubivuga avuga ati nta muturage mu bubaho, ntiwabona umusazi ngo umukubite uzi ngo ntabwo urabibazwa. Agatunga urutoki cyane runo ruhushya cyangwa kino kigo gishinzwe ubuziranenge
impamvu bemereye bimwe ndetse ibindi bakabyanga, ndetse akihanganisha abanyarwanda bari kuzimena, ariko ntagashyigikiye uwo mwanzuro n'umujinya mwinshi. Umva uko yabivuzeho. ariko ko hagiye gukurwaho izo mu Rwanda, izindi izo zigasigara mu zikora mahanga zikoze kimwe, zo batazi n'aho zakorewe, batanasuzumye ngo bamenye imashini ziziteka, zo zagumye ku isoko. ariko wenda ubwo hari uburyo bazisuzumye. Ikindi cya kabiri gikomeye abacuruzi barimo kuvuga, bo barimo baravuga bati mwasanze ku isoko iwacu zitagikunze, ni muzi twazikuye ku ruganda yego mu Bushinwa cyangwa se mu Buhindi aho bazirangura, mwaretse tukazisubiza uruganda twe rukaduha amafaranga tugakora ibindi ko twavuganye nabo bakatwemerera. batiwoye Hano batiwoye ngo barazimena, kandi ku isi nzima iza rukoro zirakora. twabwirwa niba mu Rwanda zahagarika ubundi se nta bindi zakora. Ibindi tubireke, bavuze ko zitemewe mu Rwanda, ariko icyo cyo mu ni Rwanda baretse se keretse ari wowe Messi yazivuze ko zitemewe ku isi, u Rwanda rugafatanya n'isi yose kurwanya ikintu kitemewe. ariko kubera ingaruka twe zitugiraho ntizemewe nk'abanyarwanda, ibyo ntitubijyaho baba impaka. bagiye guha akazi polisi na ribu kuziherekeza mpaka zirenze umupaka. Bashyire mu mamodoka, bareke iza rukoro zisubire ku ruganda ruzazigurisha ahandi. Niba hari ikintu gihenda n'izi ntuza zirahenda etanol, zirahenda ushobora gusanga nk'akazungu wakoraga afite izihagaze nka miliyari 10. noneho bakavuga bati ibyo ntabwo bigo miliyari 10 z'umuneke, ariko wagira wareba izo yarazanye azakoresha uyu mwaka zari zihwanye n'ayo mafaranga. none nimuzipakira mukazijyana induba kumena, kandi ku isi zigikoreshwa. urabuhemukiye uwo muturage inzoga zo muzigarure, yego muzigaruye nabwo mugasanga izi nzoga hari igihugu kitazibuza, mwakwemereye umucuruzi akazijyana no muri Kongo cyangwa n'ahandi ni Burundi akazicuruza. niba zemewe, niba bo hari aho bazi isoko ryemewe, babaretse bakazisohora. keretse izi z'impirate umuntu yagiye agakorera mu murima we, mu rugo, mu gikari. ariko inganda zemewe zifite ibibogisi bya bigunguru bya blue. nk'uko umaze kubyiyumvira, yavuze ati basi aba bacuruzi bo kugira tubahombye, ahubwo reka bafungure imipaka bajye kuzicuruza ahandi hantu byemewe. ariko akomeza kuvuga ku bantu yihanganisha ati ariko aba bantu bihina mu mirima cyangwa se iwawe mu rugo ugakora rwa bitoki cyangwa ugakora urwarwa, iyo yo rwose ni ikibazo. arongera aravuga ati ese abacuruzi bari barashoye nka miliyari cyangwa se nka miliyoni 10 akaba yararanguye inzoga nyinshi, mwamuretse agasohora byibuze akajya kuzigurisha mu bindi bihugu byo byemera izo nzoga, ariko ntimuzimene. akomeza kuvuga ko biraza guteza ikibazo cyane. umva ikibazo yaje kuvuga. nibwo butanga umurongo, bafunga banywe se. none nimuzipakira mukazijyana induba kumena, kandi ku isi zigikoreshwa. urumva izi ngizi zo ntabwo bazemera. ndimo ndavuga ngo niba zemewe muri ibyo bihugu, turavuga ngo abacuruzi niba bo hari aho bazi isoko ryemewe, babaretse bakazisohora. kuvuga ngo ibyo murimo gukora byose byo kuvuga ko inzoga mufunze inganda, hagiye kuvuka ikindi kibazo kubera ko abanywi twebwe ntabwo twe mwadufunze. nk'uko umaze kubyiyumvira, yakomeza avuga ati agiye kuvuka ikibazo kuko abanywi ntabwo mwadufunze, cyangwa se abanywi twebwe twari twarakoranyijwe nazo ntabwo mwadufunze, mwafunze inganda. yego. akomeza kudashyigikira uyu mwanzuro uvuga ati bajye kuzimena induba. akavuga ati ese kumena izo nzoga kandi hari ahandi ku isoko izo nzoga zemewe, mwatureka tukazisohora aho kugira ngo zimene. yakomeje kuvuga gutyo avuga ati abanyarwanda mureke kubatera igihombo, ahubwo mubareke bazijyane mu bindi bihugu byemewe. niba inzoga zitemewe mu Rwanda, hanze ziremewe. yakomeje ashimangira wa mwanzuro cyangwa ya magambo ejo twasuyemo ya Kenisi, avuga ati ibi ngibi ni economique cyangwa se ni ukudindiza ubukungu, kuko wari warashoye maha agomba kubonamo inyungu, none muri kumuhombya nka leta. ese ejo azatanga imisoro? niba yari yarasabye uruhushya rwa leta akarukoreraho, ndetse kino kigo ntihagire icyo mukibaza,
mwarangiza mukamuha isoko mukanamuhombya. Ese uyu muturage we arabigenza gute? Niyo mpamvu uyu munyamakuru Scovia nawe yatunze urutoki leta avuga ati ibi rwose ntago ari byo. Ni umunyamakuru wa politiki. Ngiye ari Sharifu hano kuri Sharif TV. Kanda subscribe, like, share na comment. Ntiwibagirwe kugenda utabikoze. Ndabashimiye mwe twabanye muri kino kiganiro. Reka duhurire mu bindi.